byanga byakunda ni umugezi wa kabiri. Ubu iki ni icyondo, uramutse ukandagiyeho ubu ngubu warigita. hahiye ko nakose icyondo imodoka inyura hejuru y'icyondo ntirohame iteme, ariko buriya wasanga ari bwa bwato bugira amapine. Narindo hamwe narindi gisari habuze gato. Kamanzi nigeze kano kazi kaze amaze kuke. Ndaza kugaruka. Bitese. Sawa. Bakwita? Nitwa Yves Gorudi. Naturutse mu cyaro naje gushaka. Yves ki? Yves Gorudi. Naturutse mu cyaro naje gushaka akazi n'ahantu mu mujyi. Akazi. None se ukaba uri kunsifurira. Nyine najyaga ngo ndangira akazi. Kaza ko ariko kose niyo kabara ko kurya ntabwo kose. Uzugo wadinje bingana iki ku buryo wumva byahinduka akazi. Use n'ubu munyehereye nk'imyumbati n'ibikayuke. Bishumba. Ngiyo ni boro na. Jesus is Lord. Cyane ko mbona ari ikinyacyaro uwagituburira ra. Ubu nta bintu gifite umuntu yakenyerera. Okay. Bonje. Noneho woneretse ibyangombwa uzana ngenge ndemite musabira hano bita bikunda ndabizi haje izindi kugira ngo haginde amafaranga arimo hano nyine ngiye kwita muvuganira wowe bawicaye aho ngaho gendaje sibyo aba akazura kabana n'iki kibazo sawa we babwire baje bansigira n'umushyushyu ugize ngo
man uriya muniga w'umusatsi mwinshi ko mbonye musuhuzanyije kandi nkamuhaye ibintu byanjye ambwira ngo agiye gushaka akazi nkamuzanye ndese uriya muniga nyine muhuriye arahirye uranda muzi mani kiriya kirara mani kiriya ni ikirara ni mayibobo yo ku muhanda wanguki kiriya ni mayibobo yigendera ni mayibobo kandi ambwira ngo agiye kunshakira akazi wowe ifata ugahe ibintu byawe umuntu utanazi ngo akazi kiriya ndakizi ni ikirara niba wabimuhaye koko ubu yabigurishe yabiriye ubu byarangiye mani teba n'ubu utangiye mani mu cyaro byarangiye ubusa nigira mu rugo n'amaguru koko